Ubundi wosigaye ubu byose utaroza ibyombo ukabyuka ujya mu matelefone. Ubundi se abana bari ibi bisafuriya kuki utari mukize? Nizo ngizo ubwo gusuzi. Nizo. Nizo. Umva. Genda hariya kwa Mutangana hariya muri cya kiraro gihari ndagusangamo ndaje mu kanya. Reka nguririmbire. Umugore mwiza ndagukunda. Cyane njya ndi umuhanzi ukomeye cyane. Bafite uturimbo twiza cyane banaguteguriye. Ubwo nza nzihimba zose umutima ukuzura indirimbo nkibaza nzakuririmbira iyihe ubundi. Subwo uri mu bice utaroza icyombo. Ubundi wosigaye ubu byose utaroza ibyombo ukabyuka ujya mu matelefone. Ubundi se abana bari ibi bisafuriya kuki utari gira vuba ibyo byombo byose. Abaryamishije abantu. Uri mu biki igihe uba wahereye yumva njye nzongere gusohoka ngasanga ibyombo bitari byose uzambwira icyo wazindukiyemo. Gira vuba se woze ibyombo utekere abana banjye. Ariko nawe usigaye umvunisha. Oh no! Umvunisha si biki? Uzajya wirirwa urya wumve ko uzajya urya ibiryo by'ubuntu. Gira vuba ukore rero. Ubu ubyutse muri telefone utaroza ibyombo. Ariko ubundi umva mu minsi iri imbere turaje tubipange ibyanjye nawe urabisubiramo. Karame shushu. Ni byiza. Ni meza. Yesu reka nze nkurebe ntabwo ndatinda ndafata moto nta nubwo ndatinda. Reka nze nta kibazo. Undi uba uri mu bijya tu undi wowe uzimarira. Ariko shero ujye umenya ko twakundanye. Nakundanye nawe ugifite ifaranga ubu ryarashize reka nigende. Oh no! Ngiye mu byishimo umugore wamubitaga reka ngire vuba vuba atansanga hano yagiye pe kagire vuba yagiye bana we ukubitwa rwose genda ndabirambiwe oya ntabwo nabyihanganira inshyi ziwe ndazirambiwe rwose ubuse najya mbyuka nkubitwa buri munsi. Ndagiye ku mugaragaro ndahukanye nibishaka bizagenda bite ndigendeye. Mugabo ugiye he? Mwana no kubona gutya agiye ndahukanye umugore yandembeje ndahukanye. Ufite aho kurara? Nakubeshye nkubwiza ukuri nk'umuntu mbona ushobora kumenyereye karitsiye. Yego ibyo byo ndabizi. Ni ahantu mfite nahukanira nanjye simbizi ariko umugore yandembeje inshyi ze za buri gitondo koza ibyombo koza abana buri kimwe cyose ni njyewe ugikora mu rugo nawe ariko wa mugabo urahukanye wa mugabo urahukanye. Ubusa ko niterera ingangi uraramora. Nakubitwa naharara ngewe. Mva rero kuntu bimeze. Ufite ya bujese? Bujese ni ukuvuga uzi icyo ari? Buje urazizi? Za zindi bacana mu cyaro se mu kizima. Nizo ngizo ubwo gusuzi. Nizo. Nizo. Umva. Genda hariya kwa Mutangana hariya muri cya kiraro gihari ndagusangamo ndaje mu kanya. Se ngende. Byihorere ariko uko byagenda kose aho kugira ngo njye nkomeze gukubitwa n'umugore oya ndagiye ninshake ndare mu mateme. Ejo bundi yaraye mu kabari, nimba ari no mu kabari yaragiye ntiyagaruka. Nigiye umenya ibintu byose byo mu rugo yaje sama n'amahoro arankubita. Oya njyewe ndagenda n'ubundi bajya bavuga ngo urugo rubi rutwa na gereza. Aho kugira ngo nzamwice njye muri gereza njye ndigendeye nibere mu muhanda ntacyo bintwaye. Oya ndagiye rwose ntago nabyihanganira reka nikomereze. Oya nako ndagiye. Oya nta n'ikindi nongera ndagiye reka nigende. Nanjye sheri nkunda uri he? Shabanguka nahageze nuko ndagukumbuye bahora rubanguke nukuri hamwe wambwiye nyine nahageze. Ya sawa wampaye nyine nahageze. Nge ndahari ndagutegereje banguka. Sawa sawa. Sheri wanjye araje shaye. Yarasanga ameze gute ariko mana. Kuko mana ngusenge nde nguvuge nde nkurate nde ndiki kugira umbaramva umugore mwiza kuriya koko. Ariko mana yanjye we umugore nkunda, umugore unyubaha, umugore untetesha, mfukamye imbere yawe ndagushimiye kwambaye umugore mwiza. Ariko yaza yasanga mpagaze hano ra yasanga ndi muri gutyo noneho yaseka ariko sheri ugeze. Sheri we amakuru sheri wari wangerereje cyane. Sheri wari wangerereje nina nakubuze iyi saro nimwe nakubwiraga ko zaho mbari nyine njye nahagereye ku giti. Ariko sheri wanjye we sheri wambaye neza nukuri kose. Yego wambaye neza nukuri kose. Sheri nicyo ukunda. Niyo mpano rero nanjye nari mfite ngiyi nayizanye ndavuga ati ndaza nayigeze nite ko nyiguha hanyuma abantu bose bajye bishimira ko washatse neza. Ni keza cyane. Ni keza cyane. Ubwo tuyangwereka aho nagutegure ahubwo Sheri rero nibyo navugaga rero kuva twamenyana wampinduriye amateka cyane mba mbona nta nundi mugabo ubayeho neza nkanjye. Gira umugore mwiza nkawe sha. Reka nguririmbire. Umugore mwiza ndagukunda. Sheri none urantunga cyane njye ndi umuhanzi ukomeye cyane. Bafite uturirimbo twiza cyane mba naguteguriye. Ahubwo nza nzihimba zose umutima ukuzura indirimbo nkibaza nzakuririmbira igihe ubundi nze ndate. Gusa mana warakoze wambaye umugore mwiza cyane. Ni umuhanzi mwiza ndavuga ngo ni umuhanzi mwigagura abandi bose bakwirukangaga akaba ari njye ukwegukana. Vuga ngo ndi umuhanzi mwiza bivuge numve. Ego sha. Nawe uhita ubivuga neza. Ndi umuhanzi mwiza. Sheri ndagukunda. Ndagukunda burakurusha ibindi bintu byose. Buriya tutaramenyana nakoreraga amafaranga nkayacocagura amafaranga agahita ashira ko waje uri umugisha bumaze kugera ku bintu byinshi ku buryo njya mbona rwose nta kindi kintu nahereza Imana uretse kuyishimira uko bwije n'uko bukeye. Nako kaja.